kwisoko ubungubu mfite music cyane cyane ni audios nakoze audios nyinshi cyane usibye ko imbaraga zo gusohora cyane zagabanutse gatoya ariko zirahari ibikorwa biracyakorwa iyo ibikorwa byageze teme kubisohora nabyo birasohoka ariko cyane cyane ni ugukora ndakora cyane nabibika so mfite TV show ndi gukora muri one of the TV in East Africa nabwo nshaka kwivuga mfite radio show nkora kuri contact naho Friday night cocktail mfite n'ibindi byinshi cyane mfite na session recording session mu ma studios atandukanye video shootings ni ibyo ngibyo ndi gukora muri iki gihe abahanzi nyarwanda bafite imico muri iminsi kandi nibo barimo kwica industry kandi ni abahanzi bafite n'amazina akomeye cyane bari top artist mu Rwanda nzira bajyamo ni z'ubupfumu ibirozi ibintu nk'ibyo ngibyo barahari usibye ko uyu munsi ndashaka kuvuga imico yabo ariko next time ndashaka kubavuga n'amazina ndashaka kubaha warning uyu munsi ku bantu bose barimo kureba ndashaka gutanga warning ku bahanzi nyarwanda barimo kwica industry nyarwanda next time nzabavuga n'amazina industry irabagoye cyane kugira ngo bagere hahandi bagomba kugera ugasanga bakoresha inzira atari nziza nizo ngizo zo kujya mu bapfumu hari proof nyinshi tumaze kubona hari umuhanzi twigeze kuganira n'umuhanzi ukomeye cyane hano arambwira ngo hari umuhanzi umwe usigaye witwa ngo ni hitmaker yankoreye ibintu n'ibi ngibi kugira ngo amvane muri game yari yamuzaniye ibintu ngo ibirozi bamuvumbura mbere bamushyira ku mugaragaro ariko ntabwo byamenyekanye cyane abajya mabi bo hafi barabimenye hari indi proof ya kabiri hari umuhanzi umwe yari muri group imwe y'abantu bafite n'ubushobozi bari bashyize hamwe abahanzi kugira ngo baba promoting noneho manager wabo aza kubafata iriya group yose arababwiye ngo tugende ahantu mu ishyamba urumva ngo music utayikoreye ibyo ngibyo twabikoreye uganda utabikoze ibyo ngibyo ntabwo wagera aho ugomba kugera tugende natwe kugira ngo tugere ahangaho yatwaye abahanzi bose ariko umwe yari afite umutima wa wundi wo kubaha imana cyangwa gutinya imana arababwiye ngo njye ntabwo nabikora ngo bageze hari arababwiye ngo tunamire abakurambere urumva ngo tunamire abakurambere sinzi dukora ibiki n'imihango idasobanutse abahanzi nyarwanda benshi bafite n'amazina bazwi ahantu hose bakajyanwa muri ibyo bintu ni ibintu bibabaje cyane ntabwo ari ibintu byiza baranabiganira ari benshi cyane hari undi yaraje arambwiye ngo musaza akazi usigaye imaze imyaka n'imyaka ukora music industry ariko kugira ngo bazagushyire muzagumaguma cyangwa n'ibiki tugende nkwereke ahantu igitaramo ndamubwiye ngo aho igitaramo hari iki hari imana se yaguha imigisha cyangwa ibiki ngo tugende nkwereke umusaza yagukorera umuti imvugo yo kuvuga ngo dukore umuti mu Rwanda dukore umuti yaturutse mu bahanzi iyo ageze gumaguma uzagerageze gucunga abahanzi benshi bajyamo benshi cyane basanga bafashaga trip bagiye ahantu ngo bagiye kubonana n'abasaza babakorere iyo miti turabazi ni abantu duhorana mu buzima bwa buri munsi ndabazi ibyo mvuga ndabizi ko abahanzi nyarwanda bagabanye ibi bintu cyangwa babireke basenga imana bakore good music iyo wakoze good music uzagera aho ugomba kugera mfite na proof zabyo muri gumaguma benshi cyane bajyamo hari undi muhanzi nawe ntabwo ndi bumuvuge uyu munsi ariko warning arahita ibyumva ko ibyo mvuga ari ukuri twaragiye ahantu twicaye n'abandi bahanzi n'abandi bajyama abura wallet iwe abuze wallet ye iramubabaza cyane ndamubaza harimo amafaranga ngo wapi mani ntabwo ari amafaranga ngo uzashaka indangamuntu yanjye yagiye ariko irambabaza nayo ariko hari akaboro gutya ndamubaza ko akaboro kakubabaza ni agaki ngo ni akantu bari bamaye nagomba kugendana nako muri wallet uyu mwaka wose none ntakabuze what is that man ni ibintu bibabaje cyane ako kantu nashatse kumusobanuza arambwiye ngo nagiye ahantu kugira ngo nkore neza muri industry ampereza akantu ntagomba kukagendana buri munsi muri wallet yanjye noneho karambabaje cyane kubera ko nabuze ya wallet yanjye amaze kubimbwira ibyo ngibyo naramubwiye ngo ibyo bintu bigufasha gute arambwira ngo man ndimo gukora neza cyane muri iyi minsi kagafaranga basigaye bampamagara ahantu nimba atari utu event two mu ntara barampamagara no mu makwe nkagenda nkaririmba ibintu byarahindutse sigaye nkora indirimbo igahitinga abanyamakuru bakayikina vuba urumva abafana bakayakira vuba so ngo byarahindutse hashize igihe gitoya ndashaka nanjye kureba cyangwa nimba azasubira kwa musaza mubwiye ka kantu narakabuze nongera nkorera undi muti cyangwa nimba ari ibiki simbizi ariko ni ibintu bibabaje umuhanzi aririmba afrobeat
pop. Yeah, no muhanzi uririmba Afrobeat pop. Ni hano mu Rwanda afite izina rikome kizagera igihe cyo kubavuga amazina. Bibaye na ngombwa next week niba tamamagara bambwiye ngo musaza biriya bintu twabivuyemo I'll come back nzabavuga amazina bose, nzabivuga byose. Nago ari abahanzi gusa aba managers. Managers kugira ngo managing umuhanzi agere kure. Agomba kumugira hahandi. Cyangwa manager yo kugita icyo akagenda agashaka imiti akamukorera umuhanzi we kugira ngo ahitinge. Aba managers, top managers bo mu Rwanda afite n'amazina birazwi, abandi bafata n'indege bakageza Uganda, abandi bafata amabisi bakajya za Gitarama, z'Ikibungo, za he, barazwi turabazi muri industry. Ni abantu duhorana buri munsi mu buzima bwa buri munsi turabazi, kandi nje ndababwira ngo take care of yourself. Next time ngomba kubavuga. Hari umwe muri aba ngabo mfite proof yiwe cyangwa ushobora no kwibesha gato, ariko we manager urimo kundeba ubu ngubu, next time ndakuvuga. Njye ikintu kirimo kumbabaza industry, abantu bose babana barimo gukora uyu munsi bakeneye kubona example nzima. Wewe umuntu mukuru ukabereka inzira y'abapfumu bizagenda gute? Ni ibintu bibabaje. Njyewe nk'umuntu ukuze muri industry, ndayizi industry nyarwanda, bano bana barumuna bacu, abashitsi bacu barimo gukora muri iyi minsi bakabona izo example bagakomereza muri ibyo ngibyo, ese mu Rwanda rwose tuzadufite bande? Ni ibintu bibabaje, n'undi wari wese byamubabaza.